Ikaze kuri channel yacu. Mbanje kubasuhuza. Tugiye kuganira kuri karoti ndetse n'akamaro kazo ku buzima, ibyo wakwirinda n'ibyo ukwiye gukora. Karoti ni umuzi, ushatse kuvuga igice cy'ikimera. Aha uzita imboga mu rwego cyangwa se groupe y'ibyo kurya. Karoti zavumbuwe bwa mbere mu gihugu cya Afghanistan. Karoti zizwiho ibara rya orange, ariko zishobora no kugira andi mabara nk'umuhondo, umutuku cyangwa se umweru. Karoti za orange zahinzwe bwa mbere mu Burayi bwo hagati mu kinyejana cya 15 na 16. Karoti zikungahaye ku ntungamubiri nyinshi. Bivugwa ko ku igaburo rimwe dushobora gusangamo karori 25, garama 6 z'ibitera imbaraga, garama 2 za fibre, garama 3 z'isukari, garama 0.5 za proteine. Muri karoti kandi dusangamo amavitamine atandukanye ndetse n'imyunyungugu ku kigero cyiza. Aha twavuga nka 73% bya vitamine A yose ukenera ku munsi, 9% bya vitamine K ukenera ku munsi, 8% bya potassium ndetse na fibre, 5% bya vitamine C, 2% bya calcium ndetse na fer. Dore noneho icyo karoti zizagufasha ndetse n'indwara zizakurinda. Icya mbere, karoti ni nziza ku maso. Karoti zikungahaye mu binyabutabire bya beta carotene. Umubiri ufite ubushobozi bwo guhindura beta carotene ugakoramo vitamine A. Iyi izwiho kubungabunga ubuzima bwiza bw'amaso. Ikindi nanone, beta carotene dusanga muri karoti ifasha mu kurinda amaso imirasire y'izuba yangiza, igafasha kugabanya ibyago by'uburwayi bw'amaso bita ishaza cyangwa ubuhumyi ndetse n'ibindi bibazo by'amaso bitandukanye. Karoti za orange zibitsemo luteine irinda amaso ubuhumyi cyangwa kutabona kw'amaso neza, cyane cyane bijyanye no kugera mu zabukuru cyangwa se ubusaza, kurinda indwara nka presbyopia. Icya kabiri, karoti zigabanya ibyago by'indwara za kanseri. Karoti zikungahaye mu antioxidant zirwanya ibyo bita free radicals mu mubiri bishobora gutera kanseri iyo nta gikozwe. Mu bwoko bw'ingenzi bwa antioxidant dusanga muri karoti navugamo carotenoide ndetse na anthocyanine. Ikizakubwira ko rero karoti yibitsemo carotenoide nuko izaba isa orange cyangwa se umuhondo na orange. Izo nizo karoti nziza ukwiye kwibandaho. Icya gatatu, karoti zifasha mu mikorere myiza y'umutima. Indyo ikungahaye mu antioxidant nk'imbuto, imboga bizwiho kugabanya riske z'indwara z'umutima. Carotenoide ndetse na anthocyanine dusanga muri karoti zifasha mu mikorere myiza y'umutima. Ikindi nanone, potassium dusanga muri karoti ifasha kurinda no kugabanya ibibazo by'umuvuduko w'amaraso. Fibre dusanga muri karoti zifasha mu kugira ibiro biringaniye, kurwanya umubyibuho ukabije, bityo ibyago by'indwara z'umutima bikaba byabasha kugabanyuka. Karoti zitukura zizwiho kugira lycopene. Iyi ni antioxidant ifasha kurinda indwara z'umutima zitandukanye. Icya kane, karoti zifasha kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Ubu bushobozi karoti zibuhabwa no kuba zikungahaye muri vitamine C ifasha umubiri gukora antibodies cyangwa se ubwirinzi. Vitamine C kandi iha umubiri ubushobozi bwo kwakira ndetse no gukoresha ubutare bwa fer mu kurinda indwara. Icya gatanu, karoti zifasha mu kuvura ikibazo cya constipation cyangwa se impatwe. Niba rero ugira ikibazo cya constipation, aha nakugira inama yo kujya ukoresha salade ku byo kurya byawe. Aha wakoresha na karoti cyangwa se ushobora no kwihekenya ari mbisi, kubera ko rero ikungahaye muri fibre. Ibi bizafasha igogora ry'ibiryo kugenda neza ndetse no kurwanya kino kibazo cyo kwituma nabi. Umaze kumva ibi ngibi rero ushobora kuvuga uti reka noneho nze nihate karoti ku bwinshi. Aha si byiza namba, kuko beta carotene nyinshi itera ikibazo cy'uruhu aho ruhinduka umuhondo. Iyi ni indwara bita carotenemia. Iyi ndwara ikaba ikunze kwiganza mu bantu bafite ibibazo byo guhindura beta carotene muri vitamine A. Aha navugamo abafite ibibazo by'umwijima, abafite ibibazo bya hypothyroidisme, diyabete n'izindi. Dore ibyo kurya bindi bikungahaye muri karotene ushobora kwifashisha. Aha navugamo ibihaza cyangwa amadegede, squash, spinach ndetse n'ibijumba. Twaganiraga ku kamaro gakomeye karoti ifite ku buzima bwawe. Niba utarakora subscribe, nyamuneka reba hasi aho uyikande, tujye tubana umunsi ku munsi. Murakoze. Iyi ni Max Wisdom TV.